nyine bigeze niba renza bibiri turigendera ajyana ubwa ubuzindu bwa azireka duteranye uyu nguyu ntari Kogoki reka duteranye uno wone wowe yemera ko dukora seragisiyo yemera ko dukora seragisiyo tugire tujyane tukwigendere cyaca ware mba na tujyane na damour so tukwigendere eh na guhasenye kugira wababiri oya oya nusha kumpenkoze mifoke yonyene nta kibazo kanzi nakanganurwa no gutahira ubusa ndakwingiye ndakire wambabaniye nuko ndi nimpfubye rega buriya nukuri ndi mpfubye kuri kino kimara amafaranga ndi mpfubye rwose naramaririje akira rwose ndakwingiye mbabariruye nuko yakirane n'umutima mwiza eh ndakurwaye jo rwose ni nsoza rwose ndaguha bitandatu yabana we Ibiza twabishobora duze niko sha reka nkubwire ibintu biba bikaze nuko noneho nyine ikintu wenda tuzadukora tuzatwiterera udusitori ibyo ngibyo birangire wenda dutahe tumenye ngo twabwiriwe nyine birangire ko ndeba si ibishishi byagarutse na yewe se ngo si meruka kugira Neza kugira bituma ibishishi bigenda. Nyine ibishishi ikintu kibizana. Nyine iyo umuntu agaruka kugutura nyine ufututi ku. Nyine ibishishi biza mu maso. Nene musengerere se ka. Nuko ngira isoni ariko nakakaguze da. Oye reba nk'urwo rwafashe mu mpa. No gushaka kiri da rero karutonyora nimba cyangwa zukajya gushaka nyine ibyo bibikanda hanyuma bakaruhuka kandi. Se koko bira bintu nibyo koko iyo umuntu agize bi. Naniki umve ngo. Imiti kwa muganga yose baguha. Reka da. Ugikoza mu kuguru ukirambika kuri tabi. Igishishi nimba ari cyujugunya nimba ari cyubanza. Nge naringize ngo ahubwo biriya bivura umugongo gusa none ngo bivura nibishishi uzareba kana karwa y'ibishishi karwa y'ibishishi cyane iyo gakubaganye ho gato cyangwa se karompetse cyangwa kagi eh baba we kagira ngo baragashishuye ubu rero nawe ikintu mbona kugira ngo ugarure isura ive ibyo binyoronyoma reka ngusengerere kamwe akoze ko nanjye nkakeneye ubwo twadushaka full package nyine iyi ni tu nanjye nkomeze ngende imvura nyigushe nako nkomeze ibicu bambwiye ko ibintu byo kugura indaya ari bibi ngo uyu muntu aguze indaya ngo mani ngo biriya bintu biteye umwaka ngo nta n'ikintu ushobora kugeraho none hari izo ngo bavuze ngo zo mu migina izo mu migina ngo ni matimu zo mu migina ngo iyo muvuganye ngo ni na moto imodoka irari kwanuye nawe ubwira iyo reka nigende oya nge goya umugambi twe dufite turawibagiwe reka nyine twe ahubwo twe tugende dushakira ahandi hantu hatari mu migina tujye kosimusi tugende turi ahantu hari akabari ku kabari se nanone ko baba basinze ushobora kugira ngo arekuye imvura ahubwo arekuye reka nkwere kumva reka tujye ahantu turi ahantu hari akabari niturangize turebe ko hari utwaba twipfije duhari utwipfishije ahubwo tubahe make tujye utwipfije ubwo nubona nk'akaguru umugenzi wa turuwasi wowe unajya nawe watanga bitanu nari indaya ya turuwasi ntiyaba yaragaze indaya ya turuwasi yaba umugage yaba ako si ibintu noneho nshoyemo si wowe ubinshoyemo se ni njye nese njye ninjye urwaye ibishishi njye none se wowe ni isura yanjye atari bebe wowe ubyemeye ute ubyemeye ute kubyemeye ukabwira ngo nawe cyari cyanyungiro nye sura ureba ngo moto ngo niyawe ngo niyawe ureba oya oya kwihanira wapi kwihanira wapi kwihanira wapi oya kwihanira wapi oya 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 njye oya oya kwihanira byo wapi kwihanira wapi ngaho cyacu oya njye ntambwe siripurize nuwari ungendaho nuwari uvuga ngo njye mugendaho damu wangendaho ari kurakora oya banza ukemure ibibazo damu nzane moto yawe nkwene zane hano zane moto yanjye zane moto yawe hano nkwene nzane moto kuzana moto gusa se ahubwo ndazana moto ngo nzane moto reka nzane n'inyundo ubundi gisambo ubundi ikintu gica agakungu mu bisambo umva nta magambo menshi mumbabarire cyane mutangamurira
Mutanda muri umunyu n'isukari yarahuye. Habaye kwiteza nyine mwana. Kwiteza ye mwitijije koko. Mumbabarire. Ngewe ndu umucunguzi, nge ndu umutabazi. Ndakubonye ko mukuru. Eh, wari wakururwa. Mubaho.